Halo. Ego sha, meze neza ntari. Uzanye nande? Ngwino unsure ntaribi, ndi no mu rugo njyenyine, irungu ryanyishe, naryamye ndi kwigaragura mu buriri. Wahese sha, ndi njyenyine, nta hapi, nta by'abagabo. Abagabo se ni ibiki? Umva, ngwino uhite winjira, ndi mu nzu njyenyine, nta kibazo. Uhite winjira uze mu cyumba. Sawa, ubwo ko mbe niryama yo, ngwino. Ndabona ugezeho rero. Sawa. Aho se Jenny, wacyana urankanze mbese, wavugisha kuri ku muryango? Kugera aha ngaha iwanyu. Ayiwe, wacyana uranuje. Umeze Umeze neza se? Umva, ndaho. Umeze neza se? Umva, uje maze gusura, niyo mpamvu uri kumva winjiye neza maze gusura. None se umeze ute madamu? Mbona umeze neza. Guseka gusa, gusura ni icyaha? Mbikubwira ukanseka, nambara ahubwo nagutera umwaku se, ntambara ikize. None se umeze ute madamu? Cyemeze neza. Sha, urasa neza we, umva. Wowe uri se gukura mbese? Ariko se noneho. Ntabwo uzi ko mfite tattoo? Kamagara, uyirebe neza di, ntabwo wari uyizi, nakubonye. Sha. Urayibona? Ego. Uzaze nguhuze n'umutipe wayintereye, nta nubwo aca menshi. Ko mbona uryoshye se cyana? Yambabaje ase, mva nabuze agakabutura, reka nambara ubu ngubu kugira ngo ngutere umwaku. Wabiretse se ugakomeza ugasura? Akareka nagutera umwaku. Bireke, ndabona ari na byiza kubikubita. Ari agakabutura nyabuze Asha, burya kwambara. Abagabo baba bafite byinshi bahishe. Barya neza. Barya Wabibonye? neza. Asa. Abagabo barya neza wa kintu. Ziba mbanze nambare. Mama mia! Urabona ako gatatuwaje banshyira atari keza? Mana, aka gatatuwaje ni keza wa kintu. Keza nyine. Tuzajyaneyo. Hariho n'isaha. Nuko utazona aho bakubise mwangaha. Hariho n'igihe, yego. Yesu we, ko numiwe! Umwana we ntabwo biba byoroshye. Vugisha ukuri. Ati Umva, ngo nushaka icyo kunywa uze kugenda hariya muri salo, hariyo ntuzi ari igipirimusi, niba utayikunda urihangana. Yaze mbeho, nakubwiye ko nywa Primus. Njye ntabwo nywa Primus. Jennifer, ese wenda ute shyano? Meze neza. Umva, ubwo nanjye niriwe mu rugo uyu munsi, ejo nari nasinze, ndavuga uti uyu munsi nta kazi ngomba gukora, ngomba kwirirwa nicaye mu rugo, nagize amahirwe. Koze gikobwa, urakeye. Sha, ntabwo icya mwana. Ngo wari umaze harya ngo kugira utubundi ko ntabyumvishe neza. None se ntabwo uheruka kujya mu kazi, ariko ko ntaheruka kubona ikiganiro cyawe gishyashya, umaze iminsi wugiye mu biki? Oya, hari ibyo ndi gukora nyine bike na bikeya, ariko urebye ni gake gake. Ariko hari ikiganiro cyawe nabonye uvuga, umva, narasetse ndapfa, ndagira ngo byere. Ikihe se kandi? Ngo uburyo ngo nawe ni chéri wanjye, umusore ampamagara iki ko ntari bumwitabe? Abagabo bawe se? Yihangane. Shyiremo. Hari ikiganiro nabonye wakoze uvuga ukuntu ngo wenda igituba kiririmba, nimba ngari amajwi y'igituba. Nsubiremo muri make kuko numvaga kiryoshye byataye. Ngisubiremo. Kimbwira nyine nanjye niyumvire. Mbega nguhereze kapera ayo nguhaye. Kime mwana, ahubwo reka nawagira nkafata akavidewo turi kumwe, nzashyira ku ntuze kuri Instagram. Nahafata akavidewo nzashyira kuri Instagram kubera? Ngafata akavidewo turi kumwe nyine, unyigisha tu. Njyewe wowe nkwigishe, mwamikazi w'ibishegu, iza amahirwe yo kukubona. Ubundi se umuntu ajya anaguhamagara akagufata wowe? Haguruka ubanze ubyine kano kavido, nzakagira nzakauploadinga kuri noza. Mbyine gute? Zunguza ikibuno dene. Si ubyine gute? Ikindi kihe tuba dukeneye? Haguruka uzunguza ikibuno. Ariko ndakizunguriza kuri wowe? Nyine muri kamera nyine ya Kuri kamera? telefone. Ese ko nteye nk'abagabo? Hindukira di, hindukira. Njye nteye nk'abagabo, dore tuno turafunze, ntabwo nashobora kubyina. Byina di, gabanya. Kereka nkubwiye nkabyina nduru nk'iz'abagabo nyine. Umva rero ngusetse, ejo ndi hari umugabo wabonye ya foto yawe yemwe twifotoranyije turi hahandi ku mazi. Umva, arasara ngo uyu mwana ndamushaka, ngo iki n'iki nyine, yasaze byatari. Ubwo ngiye kuguha pasi, sibyo? Yewe. Ese nimba yaragushatse, ngiye kuguha pase, wowe ugenda umurya ibiceri. Umara kumurya ibiceri, uzanye uzamena ngira komisiyo. Mana, tanga ibiceri bifatika, utagira ngo ni hehe twasaze. Tanga ibiceri bifatika. Noneho? Ubwo nyine we yari yambwiye uti ndashaka uzampuze n'uyu mwana. So wabonye ko ejo nari nabikwandikiye kuri WhatsApp. Yarambwiye uti ndashaka uzampuze n'uyu mwana, ibiki n'iki nyine hake. Ubwo iby'amafaranga simbizi, naravuze uti muzivuganira. Mwah! Washyira batazanyura umulesbienne. Ubwo rero wowe Namukugira, ubundi bwo byaba bitwaye iki? Ubwo rero wowe ejo uzagende umurye ibiceri, kuko wa kundi ujya uvuga ngo barayonka, ngo bakagira bate. Uzagende umwo hoya hano, wowe ugomba kuzamwemeza ku buryo n'ikindi gihe uzajya gushaka. Ariko uzi ko ari byo. Okay, none se ubwo yakurije kuki? Kuri video zanjye cyangwa kuri ya foto nyine turi? Aha ni iriya foto turi ku mazi nyine, yari abonye ko nari wambaye agastring, urubuno rwose ruri hanze, hariho y'umukobwa yambaye string, umva. Ikibuno cyawe kiri hanze. Kiragenda kikamera gutya. Ubwo rero yarakibonye, arasaba uti mbabarira rwose uyu mwana shabitse. Rero ntambwira uti se ntumuzi kuri YouTube, iyo nguyu ni mubi cyane. Rero nta n'ikintu kirenze cyo kwirirwa rwose mubwira. Reka. Wowe nyine uzagenda umurya ibiceri, umuhekeya, cyangwa se aracyari n'umusore, nubona ari sawa, akora n'akazi kose neza, uzahite ushaka ukuntu nyine uzamuryohereza, azakugira umukunzi. Nicyo kintu cyatumye nyine nawe cya ndabona warabaye neza, amatama ni yose. Yambwiye se ko mfite Ibibuno. umugabo. Ni ibibuno. Wakibonye ariko cyo ntabwo wakibonye. Yesu, Yesu! Ngiye mfite umugabo uri kunyita muri iyi minsi chéri wanjye. Iyo ndambara ikabutura nkagwamo, ariko wowe ndabona umeze neza. Umva, ahubwo hari agakanzu nari nakuzanimo akagift hariya, wakambaye tukareba. Si wumva? Kariya kazi nakwereka k'umukara nagashyize hehera, fasha ukuremo ukambara ndebe ukuntu kakumezeho. Nitubona se kafashemo ibiki, kuramo ukambara turebe. Si urukundo nkunda. Erega uri inshuti di, uri inshuti. Umva, mbasa urayiguze angahe? 15 yanjye. Kuramo wambare turebe. Ushobora ufite inda nziza nimba ari uko utarabyara. Njyewe uzi ibiribori mfiteho, mba ni ishyamba. Wambaye ikariso? Akariso nambaye. Shobora akariso wambaye? Njye ntabwo njya nambara amakariso washyano. Gusa nturatera abantu umwako. Washyano wowe wari uri kunkamera. Singi telefone ahubwo yaguye. Cyica, ndaje nze cyice. Kikoze. Urimo kunkubitira ku mabuno kubera iki? Sinjya nambara amakariso mana. Wenda kuzi sha. Nyambaye byatuma natamera neza. Tuma imishini idakura neza. Imyeyo yanjye yahita igugara igahita ko ntabishobora se. Do wambaye wa muturage we, wambaye mukubudo, wambaye hatariho. Nambaye neza. Wambaye hatariho, ongera ukuremo hano ushyize hatariho. Ntabwo ari mu kuboko. Mbega umuturage, ikanzu z'abasirimu ntabwo zimenyere. Ntabwo nabishobora, agomba kunyambika neza nyine mbone ko bimbereye. Sha, uri umuturage kabisa. Iki kaboko kareba ujye mwana. Okay, nabyumvishe. Izi kanzu ko zivunanara, zavuye muri Amerika. Hano arwayeho agaheri, nimba cyaratewe n'iki? Byavuye muri Amerika. Byakunaniye se kubyambara? Okay, reka mbanze mbere rero nyisuzume. Sha, reba kano gaheri. Sorry, katewe n'icyo ubwo? Simbizi. Cyangwa bakumenye. Ibintu by'abakobwa se we wambaye ruswa, ndi gufata video, gira vuba dore umurongo ugiye gushira. Ese ngewe birandeba? Yambara nyine. Bambara gahoro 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 gahoro. Ako mana, igihe cyo kungurira inzoga wa muswera. Ziri muri salo. Niyo yo kumbwira ngo ambara mba. Ase Jenika, nkubaze, hari ikibazo nari nibagiwe. Hari ikintu nari kukubaza. Ejo bundi reba umukobwa w'inshuti yanjye witwa Liliane, yarambwiye ngo aherutse kujya ngo gusura ngo umugabo we amurongoye ngo arimera. Wese cyakubaho? Umva. Ntabwo biramba. Nese biterwa n'iki? Ntabwo nzi impamvu. Umva, ngo umugore yaramurongoye ngo Ni umugore wamurongoye cyane? Umugabo we yaramurongoye ngo aranya, arimeranya ku buriri. Reka, ngo nyine bishatse kuvuga ko bajya bamurongora mu kabuno se ni igice utumva. Kandi batari bamurongoye mu kabuno. Baba bamurongoye bisanzwe. Iyo bamurongoye mu kabuno usuranye, iyo babigukorera urintera. Ngese ko ntari nabikora. Ntibizi ute se niba utarabikora? Nose ko ari wowe uri kubimbaza, reka ngusubize nyine nka mwarimu, nka detective nyine, reka ngusubize. Bitwaye iki? Sibyo byiza kabuce. Mbere nimba kanjye. kakubereye. Boom. Kikoze udushya turebe, ndeba turebe. Mbega ishyano! Reba, Bakarakubera byatari wenda ndabizi ko nta karisombaye tunika numva. Guys, Sinzi ukuntu nkoza mbona uba bameze nk'umugozi. Aha. Umva, gayicara aha ngaha, ngiye kuzana byenda, ndabona wagize uburiri ngiye kuyizana. Ko mbona mbere wese. Hajya ngo Primus cyangwa Mützig? Umva, nzanira inzoga ni imwe. Iyo ari yo yose. Inzoga tunywe. So tubibutsa ko tubafitiye imiti kandi imiti y'ingeri zose. Ndahera ku bagabo, ba bagabo bagira intege nke mu gutera akabariro, ugasanga imboro irahagaze ariko ntihagaze, ugasanga ntiwarongora umugore wawe n'iminota 30. Ikindi, hakaba n'igihe noneho uri aho utagishyukwa. Tugufitiye imiti rero yagufasha ukongera ukamera neza. Ikindi, ku bagore tubafitiye namwe imiti yongera ubushake, kuko hari abantu usanga batakigira ubushake bitewe n'imyaka. Tubafitiye imiti yongera amavangingo n'ububobere mu gitsina. Ikindi kandi, ku bagore tubafitiye imiti y'ama infection. Nimba ujya wicara ukumva uranuka nabi mu gitsina, cyangwa se ukishimagura, cyangwa se ukumva nyine uri kubabara, uri gutonekara mu gihe cyo gukora imibonano, tugufitiye umuti woza mu bintu, woza nyine mu gitsina ukamera neza. Ikindi, tubafitiye imiti ya amibe, kandi wa muti uhita ugukiza, nta byo kuvuga ngo uzasubira kwa muganga. Tubafitiye imiti ijyana uruhara. Nimba uza warazanye uruhara utaragize imyaka 46, tugufitiye imiti wasigaho ukongera ukazana umusatsi. Gusa ntabwo aba ari mwinshi cyane, ariko urongera ukazana umusatsi. Kane ukundi, tubafitiye imiti, amasabune meza bakaraba bya bintu by'ibiheri mu maso, ibibyimba, mbese buri ndwara yose waba ufite iyo ari yo yose, tugane. N'abantu bafite ubwandu bwa sida, tubafitiye imiti inyunga. So n'abantu babana n'ubwandu bwa sida, tubafitiye inyunganiramirire twabaha ikabafasha kandi yongera vitamine. Mbese ni imiti rwose yabafasha ubuzima bugakomeza bukagenda neza. Muri make, buri ndwara yose waba ufite, icyo wifuza kumbaza kuri iyo ndwara wambaza, bitewe n'uko hari igihe usanga dufite umuti wayo. Ni myinshi cyane, ntabwo yose nabivuga ngo nyirangize. Mwibutsa ko igihugu waba urimo icyo ari cyo cyose, waba uri mu Bushinwa, waba uri mu Bufaransa, muri Amerika, ariho hose, imiti tuyibagezaho, ni ibintu byoroshye cyane. So ndabakunda cyane, komeza ukurikirana ibiganiro byacu. Ikibazo waba ufite icyo ari cyo cyose, nyandikira inbox, nimero niyo ngiyo, umbaze nimba ntagufasha kubona igisubizo. Mwah!